ikaze nongeye kubasuhuza abakunzi ba The Flame 24 TV ngira nko mumaze kumenyera uri kumwe nanjye Victor amuganira bigiye bitandukanye. Iyi ni The Flame 24 TV, umunsi ndi kumwe n'abakoyi abajama banje iburyo bwanjye hari abasanyi bikura nkota kabisa, imoso bwanjye nabo baraza gutangira batwibwira gusa babwira ngo ibyiza kuri The Flame 24 TV byo nibihoraho ntabwo bishira. Uyu munsi ndi kumwe n'abajene baza gutangira batwibwira, reka mbere uburyo bwanjye gufatira ntari. My name is BZB, umuraperi kabisa. Nashaka wicaye ntari wongera ijwi. Ndi umuraperi nkora song right za dance kabisa. Verse ndebera disi aka kanya banayemo beat nyinjirira kuri kick wa king Peveri Beach urakibaza nindurira now hadi to check my sound on my way muragishoboka kuri senga ni nyinshi kubera ama street bici ni nyinshi nari ya masini reka sinumva ko nsaba future natumva flow ushaka tujye muri battle na verse cyangwa bufu muri mayindi ndani ndimo ndahiga mani no keshi bisaba gutyaza ubwenge. Ishuri n'ityaza ubwenge maniga ugize umuraro urenze kandi nigatugutamo n'inzembe bisaba kumva cyeze umuhungu n'ityaza ubwenge. Bamwita BZB shakibaza BZB urakoma kabisa. Instagram witwa nitwa BZB the faster no kuri YouTube channel banyita BZB oro ku mbuga zose ni BZB kabisa. Arahiye ko bizakunda. Nizere ko muraza kuza kuba muryoherwa n'ikiganiro cy'uyu munsi kabisa. Reka nge ibumoso bwanjye naho tangira twibwiye, ariko none azamukiye muri verse ya fresh atubwira Instagram ye tukubita na YouTube channel. Kunyita umusazi nibyo tumanuza iyi muvi ndakina ndi type ndarwanira ikamba ndashaka ibitambo sinshaka ibigambo umuziki turarya amabenchi umukinnyi watuje ibibuga yiswe nyatsi tugwa muri beat dutaruka ibintu dukora bisaba guhubuka ukuri kwishukumya abafana injyana mu njyana dutwawe nibije ibihuma bimwe n'ama speak bitches zaba zisunda DJ abazikina koko ni show ahantu nanyuze ni Paris ibyine zijuru zivaga n'imigeri nusaranda gukoma ingumi yewe uko mubizi ni puzzle tree Instagram ahantu hose kabisa. Instagram pow Numva ko rero abajene mbabarire rwose azavemo feedback kandi turutse kuri channel yacu sijya biri fresh sijya birenze byibura akamamo bakanyeganyeze kandi ntabwo nshaka kubakundisha abantu batabaha amafaranga. Ni podcast tugiye no kujya tubahereza reka bakundisha abantu babaha amafaranga n'abantu mwe muduha amafaranga kuba dukunda nimwe ndabakundisha abantu, ariko nanjye nibaza ko nanjye bazankundisha abantu abaraperi bagiye kabisa kabisa. The Flame 24 TV kabisa. Iburyo bwanjye hari undi musani wa danje ariko atangiye twibwira naribi. ameze kwa kure fuck bitch mon press yisumbira ha nagikiye pitch rafa uyu mwaka ndacyacimaka sinikiniga ubu ndacyazibala iyi baka yuzuyemo burishana wigira inkangu kabonaga ukigera kenshi tukayirasa mu minsi mike iyi rapira ama bro utabyumva yakunze matela now aracyari kugona we come from humble family ni ushaka gukanje outside hey umutima wakundi puta nabazigokera nashyingu imva twikeje gupusha imuta vi muri benga n'inyonga ivuga iyo nkiyara wasariye bronje nakatekera na sanse rifo imuto gusutari gito pitigera abayaga ubuto izi nyandiko s'ubuno kuva kera mpantabura byinshi buno muri beat ye nta mikino ndarabura jizwe kanga kiryo bro 24/7 muri job move mbande nizivuga imifungo up muzingira ko yana mutwara mu isoko nka sante birungo bro ngindi hejuru mpari ku musozi wa shani ndikura abapeti ndapushiye injayi kwa koti nataye hipasi na kopti zamba zitawi like Banita Sing 254 choka mukoro on IG and all platforms like for
Hope se niyo yiyangoza mani. Icyana cyitwa Hope. Oya Hope. Na Kopsi niza. Aragashana mufite Oh yes. Ubigenze ute? Uruhu rwera. Segonye gisike imbere ya Kopsi no gweta ewan nabita wambara indi sura itabi ntabwo wari kubaza tu Tatuwaje ivuze iki kuri wowe? tatuwaje rero ini bisazi ikini spider sanje na mirara ifite ino ball ndo hande nyine duhuje itava mu kindi kintu kirenze Zinc 254 cyuka mukuru Ndaza kugenda mu gishushanyo turebe ibyo ari byo. Ibumoso bwanjye se nagire ngo namwibagiwe. Reka nawe twibwire muri verse z'ibisazi. Wowe naho ikiganiro ntabwo nyirangiza. Umujere noneho uzi ko yagira ngo ari kurimba ahora muvi man. Sa man. Yo ni Alan Rage nkuko mubizi kabisa, nanjye ndi kumwe n'abajene hano wanjye, umva none nanjye kuba ikaze ndagira ni ngo reka mbazire mu mirongo nk'iya muvi ngo nyibitangira uba wumva bitarangire nkuko kenshi babivuga mpora ndikora erega nago nakwikora ntacyo ndikora ubuzima bugenda gake bigitangira erega iyo ufashe ikamba bigenda binahinduka iyo ubona ubuzima burimo buratera imbere uzyushima rurema kuko niyo bikora yo ndi kumwe n'abahungu mwisi usamitamo bake tubana buri munsi uzabibona mba ndihunsi erega kiraho umutsi kugira ngo bibe kuri ni kenshi babivuga ngo sibyo gusa nkabikora bikaba neza ngo nibyo igihe bigihinduka gutyo niko mbitadutika mba nkabiyobora utyo unsanze mu bwami bwanjye urababara kuko uba winjiriye ahantu utagomba kugera ji ubuzima niko bumeze n'igitabo gihinduka iteka ryanjye niko ndiciye ji ndagaruka mu kanya tuvugana bihinduka so ya Alan Ruga mugiye murebe hose ariko bimeze papa Regi Gangster Ghost Regi nani indirimbo y'Imana ugira man. ntago yawe Yes uragufite se uradukomaho mu kanya. Urabona ko abajene banjye rero baba bameze neza mba n'abasanze ahantu urabona ko view ni fresh urumva ahantu nabasanze view ni fresh bica ahantu bari bameze neza kabisa. Iburyo bwanjye rero nabonye nawe uri umuraperi wa Danger. Danger kabisa. Ubundi pazo ntago ajya muza n'abantu bafu. Mba mbitse ibisasu noneho berekezwe n'iki uzi ukuntu yambwiye ambwira ati mba nkubwire ye nsanga mu bajene banjye icyo nzi cyo urahava wishimye. aha ni Kanombe. Yes byanya byose cyakora noneho haraza gushya Mana hari abaraperi hari n'abo mutazi none babitse ibisasu uzagenda mubabona gake gake kabisa. tujye kuzadukora ibiganiro byura na bibiri mu cyumweru uyo bazatubona kugira ngo twikundisha abantu ubundi yahireriye n'umufungo oya niyo mifungo muri muto twabakubisemo vibe za fresh bakaranirwa ko twishimira amana ntabwo byabura byaje gute impano yawe yatangiye impano yanjye yatangiye ntabwo twari twifashije nabonaga nyine life ari bad byatari biza kurangira kubera ya life mbi no guhuza n'abajene benshi tangira ngenda nkunda song ndavuga ati se wakora right n'iki nkareba ko byakunda nkoze right ku ngoma ya mbere nayise umuhigo ndayisohora kabisa abajene numva feedback ni neza nta birenze wakomeza ugakora wagerageza hadi wakaziba nyinshi kabisa byarangiye mbaye umuraperi
nacyari long way ya danje kabisa. Ako nta gucika intege. Hard work Ya danje. Ndakuraho kopi kabisa. 4 Cyakora kabisa. Mbwiye ngo izina ukoresha kuri Instagram none ngo ni Breeze B. Ko biraza kungana no kwafata abajene. Biransaba gufata ikayi nkajya nandika. Breeze B. Ubuzima burimo no bwatumye utangira umuziki. Wabonaga nta kintu wakora se kwera cyo hinduye umuziki wahisemo gutangira umuziki. Impamvu nakundaga umuziki nawe ukunda bura kujya kuri ikintu nuko ugikunda. Iki nawe ukunda. Shout ku muhungu wanjye yamaze kubwira mama we wanga mutima yiwe. Dusoza kuri wowe hari ikindi kintu umva abwira mama wawe? Umuziki nzawukora mpaka amafaranga nayo tuzasangira kandi tuzanayarya nakuru yanjye. Tunasoza ariko ntabwo nagenda navugishije aba bajene bo nabo bafite impano zabo zitandukanye n'izabo babiri urumva. Hanyuma Pazo, ikintu wahuye nacyo mu muziki ugahita wumva wareka umuziki ni iki? Ariko ikibazo wambajije uri kumva nta kintu njye ndahura nacyo cyatuma ndeka umuziki. N'ibingonga ndabirwanya mani. Njye niba utanyumvishemo ntago naba ndi zero fans, ntago nabura umufana wapi. Inyuma barahari mani, abantu ni benshi. Kwishimira ibikorwa byanjye ni umutima wawe, niwe bireba nta wundi bireba. Njye ntago nagukomfirima ngo ku buryo njye mwizirikaho ngo mfane wapi. Njye ndakora ibikorwa byanjye mbitereka aho ngaho. Bake muzabireba bake bazabikunda barahagije kabisa, bazabisapotinga. Njye ntago abantu bavuga ngo nkora umuziki ngo iki n'iki ngo wowe wapi. Njye nkora umuziki wose pfa kuba ari ikintu uzumva igihangano icyo ari cyo cyose. Wowe ntiwirimita mu muziki? Reka na jazz byose ni amapiyano nyine ya boro, ni amapiyano. Noneho njye naje nkubitamo akarefe, nkubitamo n'ikintu bita vasi y'akawapu ukuntu kamitano n'abakubitaho akantu gatoya. Nkunda uburyo shakinga muri pari ninjye ashaka tubyinane. Iyi love sama se urashaka tubigire Jacques na Rosa. No momo no pay ko murara no stop ngo nibyo yikundira. Ajya fata risk akababaza aba ex ya meze nk'uwahawe chance muri test. Pull up for me, you feel my start, you like my vibe ngo ni insazi. Burya kujya kureba intera the play show ngiyo ndi hafi bima motivation. So kukuzirika ahubwo ufite freedom ngaho kwa matwirira gatunda. N'abaheta tuzabatera amafemba. I'm Pazo tree, go. Alan, tukugora n'iminota. Muze kunyihanganira si ukuvuga ngo natutesheje bamwe, tuzagira igihe cyajije cyo kuganira sibyo, kugira ngo vibe zikomeze kuba vibe. Ndabizi ko tuzakora ibiganiro byinshi birenze n'iki ngiki sibyo. N'ejo tufitiye undi munsi twakoramo ibintu bya danje. Alan, ni ryari umukobwa wukatiye kubera ko wagiye mu muziki wabyakiriye? Wallahi kabisa ntago bibaho. Kare ahubwo nyine usanga nyine ntibyabura nyine kuntu baba bisaza akaraba bizi ko nyine umuziki nawe uriye nawe kabisa. Ntibibaho arabizi ahantu uyu ni umurima ndi guhinga ninjya gusarura rero ndabizi azaza kabisa kandi nizo bakunda rero umva nari ndamusoje kabisa umva Jabez umva wallahi ntago waba utamufite kare ntago yabura abahari. Akavasi ka nyuma dusoza like
wamutama sahugu n'umwari wese w'umunyarwanda yagafiringa karimo moto murenze kabisa. Ngerega iyo kinyegera mpita nsheshura umeza ngo nkatuze umutima nkumva ugiye mu nda, ngerega buri kimwe nkagishyira ku rukundo, ngerega niho ngana kuko wanyeretse inzira, ngerega iyo unyegereye numva umutima uruhutse, ngo bikorwa bikaza gusa tukareka amagambo, erega ni wowe nemera muri ubu buzima, ntuzamvire mu buzima, ni wowe nyingi mfite ya bebe filime. Ariko ni romantic feeling ndagaca. Reka mpena Brisby adukubita akantu ka nyuma aza kumurigana ijambo nawe nta kindi kintu mubaza agafreestyle k'amasegonda 10. Amasegonda 10 kabisa. Ya nanjye reka ne mu bebe wanjye mfite mu bebe wanjye nemera, ariko abari muri risk nyinshi kabisa agomba kumviramo. Yeah, you broken my heart, I feel in ndani ubwo naba nshaka mani kuri list number 1 ku rukundo na dahabandi keresta bo my way njana high level, urashaka duhana divorce, uzagaruka ndi mu boss, ino miziki iri kwinjiza do byose bizaba ari ja mu buyoboke inzira, abashaka ko nimurika ni bake barabarika, ni vuba nje nimurika muzika nkacana nkamurika baby. Yeah Brisby kabisa mujene wundi. Dutema mu Insta dusora. Yeah, ivutse bamukunze abandi impande bavunoye, byose byatangiye brother konse rap tuzawumve, yakuriye imihanda riratazi n'uwapfuye, yaryaga mu makwibirori byose nkunde vumbe, yariye umwanda w'imihanda yanze kumvirise, cyayibreba ku mugati mu gitondo byutse bro, byose yarabisize, yakase imihanda hano hose abantu bose baramuvuze, nizinki mwabuze, namubonye koridoro tonda ari hagangitse, byari byarananditswe ko nzaba wapa kandi nkica buri umwe wese witambitse, nagigiye nanzitse nahaye icyubahiro peni yanjye hasi zanjye zambike, muziki mwabuze nimwe wigize gatabi ku mihanda nuko banyise, sinataye time mwari bigize, gafite byose nshaka nk'uko zino mbobo zigize. mbobo zigize. Ndeke rero dusoza akaganiro gato twagiranye, nizera ko ejo tuzafata umwanya uhagije kugira ngo dukore akandi ka movement kameze ka fresh, sibyo? Reka mbashimire umwanya wanyu cyangwa se siyo birenze se birarenze umwanya wanyu mwabaye, birarenze kuba impano zanyu byibura ziri nabigiramo uruhare kugira ngo abantu babamenye. Urumva nubwo nanjye rwose turi kuzamukana we ni inzimo mani nzimo kumfasha kugira ngo nkundisha abantu kabisa. Urumva music rero nagisimbura music, navuga ngo mukore subscribe, aba bajene bo bose agiye babwira YouTube channel akoresha, Instagram akoresha, TikTok bakoresha, ndibaza ku Brisby. Hada My name is Zinc 254. Zinc from Rwanda nyine 254. Zinc from Rwanda 254. No kuvuga izina ni Zinc bisanzwe. No second name 250 sufata. 254. Zinc 250. Choka mukuru 250. Puzzle tree. Pazo ndahari kabisa. Ako jya ntago nyine n'ibintu by'imivugo ndabikora. Ako tujye tunashima nuza wacu kabisa. Kagame wacu urikumva, dushima u Rwanda rwacu kuko bararumuritse. Ahantu rugeze ntago ari hano hafi kabisa. Ngeje kuba kubita ikintu bita umuvugo banarandikiye igihugu, si byose. Bana b'i Rwanda kwitatira igihango, dukomeze umuhango nyarwanda. Nanze kwiteza rubanda, ubudimo ndubaka ejo heza. Iki ni cyo genga ibikorwa byiza biturange, turatuburanga. Bari b'i Rwanda mwirinde gushoka izo manga, ziboshya zibajyana mu bibi. Sindi mujya hirya no hino, intore z'u Rwanda, babona mutamba nk'intama. Rwanda rushisha rutatswe n'ingagi, ukwiye kuzo wararinda bihamya. Kagame ni intore yafashe u Rwanda rwacu arukuramo banze yarwereka amahanga. Nimuze duhange turatura u Rwanda rwacu rwawe rwa gihanga. Pa
Ivan, akantu ka nyuma dusoza. Kanyuma wallahi mbere na mbere ndashimira abanyarwanda muri rusange nyine umuntu wicara nyine akareba ibintu dukora ni byiza cyane sinabona nyine uburyo nabimubwira ikintu adufashije uburyo kingana kiri big ku buryo atanabitekereza rero bakomeze basapotinga abahanzi bose muri rusange umuntu wese ufite talent ufite ubushake bwo gukora icyo mwafashanya mugakora mujye mukora kabisa ndetse nawe utabikora ariko ukunda ibyo dukora ujye ukomeza ushyireho akawe umunsi umwe Imana izabiblessinga bivemo amaronko kabisa. Amen. Say God, say God. Say God kabisa. I say God in my truck, man. Hey, say God. Yavuga none ukuntu ivuga se. Kudata dutatsura twumva buri hamwe uwashyira ibyumba watweretse ko nawe mubanye ko twagukeze niko twagusanze imbuto urameza turarya abarara heza bakaya imigezi nikama urukundo watweretse rurenze ubwo twikunda mitwaza iyo myambarire Imana idashaka nushobora imbuto urameza turarya abarara heza bakaya imigezi nikama urukundo watweretse rurenze ubwo twikunda mitwaza iyo myambarire Imana idashaka nushobora pow hazo free kikiganira ndi gushaka kukirangiza mukaza n'utundi tuntu twadanye ibintu birahari basezeye tuzabahereza bifuza by'ubutaha yaman hanyuma reka dusoze ikiganiro cy'umunsi mukore subscribe like share na comment twebwe se kari bigaruka ntago ubu ngubu tugiye kugenda gusa mukore subscribe naho ubutaha bakore subscribe Jenny Victor Alento hanyuma aba bahungu bo nabanje Mutamu cyangwa bazanye n'abahungu banjye nabo n'umuhungu wabo ari umuhungu wanjye cyako Zinc BZB Ezo Aran ciao.